Wabuze nyina mo? Sha, ni ukuri hari utuntu nari mpugiyemo muri iyi minsi, ariko nabonetse. Sha, nawe mva wagira ngo nawe ubwo uzi ko umuntu anagukumbuye, ni ukuri uzi ko tuba duherukana kera. Sha, byo rero haciyeho igihe. Haciyeho igihe, nanjye niyo mpamvu mvuze ngo nze nkurebe ndebe uko umeze. Sha riri, gusa nyine nubwo watinze kuza, ariko nyine Imana ishimwe nyine ko uje. Sha, ngewe Imana afite ibibazo byinshi biba byandenze, nkabura n'uwo mbibwira. Ahubwo nyine urakoze n'inshuti yanjye nyine kuza, wenda ndibwa biguture. Yo, ihangane disi. Sha, ubu umuryango wanjye wose waratatanye, ubu ntabwo nzi ahantu bari. Reba Lupita, reba mama we, reba Dudu, reba mfa, mbese nyine Yo, ni ikibazo ndi nyakamwe disi. Hari niko nakubwira. None se kuko abo bose ntabari hamwe? Uretse Dudu, niwe wenyine nyine mbasha kubona uba uri mu rugo. Abandi bose ntabwo namenya aho bagiye pe. Kandi nawe sha, nuko wamubona mbona bisa nkaho ari adahari, mbona afite ibibazo byinshi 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 cyane. Mbese nyine mbona ahari adahari. Ye baba we, none se Marie, ubizi ko uri inshuti yanjye, ukaba waraje nawe rugo, kandi uzi na stress zihari, koko waje gukoramo iki? Shari, ni ibintu birebire gusa, ariko nyine mu nshamake mbona nyine nari ndi iwacu mu cyaro. Sha, numva nyine bumve barumuna banjye nayo maze iminsi nyine ntababona, twerukanaga kera. Ndangije nyine mfata umwanzuro wo kuza nyine ahangaha kubasura. So naraje nyine mpageze, sha nsanga nyine nta mubyeyi n'umwe uri muri uru rugo, bahora mu ntambara, ibintu by'ibibazo byinshi nyine utamenya. So urumva ubwo ndangije nahise mfata umwanzuro wo kohereza Dudu nyine mu rugo ngo agende wenda ajye kuvuga ibibazo nyine byabo. Nanjye nyine mfata umwanzuro wo kuguma aha ngaha, kuko ntabwo urumva urugo nta mubyeyi n'umwe wari urimo, kandi ari barumuna banjye nyine nta bwenge bafite bwo wenda batekereza kuba bamenye nyine urugo nk'uru nguru. Ubwo nyine mfata umwanzuro wo kuguma aha ngaha. Sha, ni ukuri pe, ndumva ibyo bibazo bikomeye cyane, ariko rero ugomba gushaka n'uko wabikemura mukikura muri aya makuru. Sha riri, Karame. nanjye nyine niyo mpamvu ndi aha ngaha. Ngomba kuzava hano ari uko nyine ibibazo byose biri muri uru rugo bikemuye, kandi ndabizi neza ko bizagenda neza. Gusa nyine rero nizeye neza ntashidikanya yuko nyine ibi bintu byose bizarangira. Ukuri nanjye bizanshimisha. Munyishyure, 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 nshaka amafaranga. Muragenda mutanyishyure se? Aturetse tukwigendera ubundi. Munyishyure. Ntabwo muragenda mutanyishyure. Ntabwo mugenda mutanyishyure. Nshaka amafaranga. Amafaranga? Ubundi amafaranga bayamaze. Mani, amafaranga ntayo. None se muri kubona izi nzoga muri kunywa n'ayo matabi n'atara yaranguye? Munyishyure. Ibi ngibi se? Yego. Amafaranga ntayo dufite. Munyishyure. Nese undi tutakwishyura watugira gute? Ibyo mwigira byose ntabwo mugenda mutanyishyura. Wowe urashaka amafaranga? Okay, si amafaranga ushaka, kino n'umupira niyo amafaranga tuguhaye. Ese umupira niyo amafaranga yanjye? Aho umupira urishyura inzoga naranguye? Si amafaranga washakaga? Nese uwo mupira urimo amafaranga? Hano uyugurishije harimo inoti. Sister, washyize ibintu hasi twebwe. Kandi turigendera, dore turi kukwishyura ukabyanga. Ntabwo muva mutanyishyuye. Ubundi sura dufunga. Mbwira. Ndabona byarabuye wa. Munyishyure amafaranga yanjye. Ibyenda byose mwambaye mubishyire hasi, nibyo bigofero mushake mugende mwambaye. Byose nimukuremo. Ariko ubundi si ihohoterwa mudamu uri gukorera abagabo. Use urucuruzamo imyenda muri aho. Nazinywereye ubu. Uzi iyo myenda wayicuruzamo muri no muri boutique. Ngaho jyana sha, jyana. Bakira gusona. Ariko wayiguze se ntabwo nsubiranye ibyanjye. Twari ibyo ngibyo bintu byawe. Ariko nigaruka uzabinsubiza. Ntuzahe amafaranga yawe utagira ngo turayabuze. Umva sister. Sister. Umva. Sister. Umva wanyumvise? Umva se. Umva tuvugane. Rukana tuvugane. Naguhamagaye ariko mbona ntabwo uri gushaka kunywa. Muraho neza? Turaho. Amakuru? Ni meza. Umeze neza se? Meze neza nta kibazo. Kandi ndi kubona uri bize werekeje. Sha nyine hari ibintu ngiyemo nyine hari imbere gatoya. Yego, ni ibintu nyine ngiye gutunganya tu. Rero ndakubonye. Isura yawe isura yanjye iragukurura. Isura yawe ikurura cyane. Numva rero ntago nakemera kugenda tutavuganye. Mbese muri make umutima wanjye wakwiyumvisemo. None ubwo uragira ngo bigende bite? Nyine niyo mpamvu nanjye nifuje kukuvugisha. Tuva ubwo nyine wareka nkagenda, so naguteze amatwi nyine nakumvise wansuje ndumva nyine wareka nkagenda. Ntabwo ndi se witwa nde? Izina ryanjye se urashakira iki? Nyine abantu nk'abantu bahuriye ku rugendo ntabwo nifuzaga ko tumenyana ndetse tukazanahura tukaganira. Ariko wakambaje izina ryawe nawe wabaje kumbwira iryawe. Donc wakwambaje izina ryanjye nawe wamaze kumbwira iryawe. Umva sister, were kubigira intambara, sibyo? Ubundi kubajije uyu muntu akubajije. Umva akagombye kumbwira ati ngiye nitwa wenda Eric n'urugero. Mwese babita abandi. Uyu muntu akubajije urabanza ukamusubiza ariko mu kinyabupfura. Ariko ntabwo mvuze ko udafite ikinyabupfura, ahubwo nuko nari nkubajije. Gusa ngewe nitwa Benjamin, ntuye hano hirya gatoya. Nifuzaga rero kukumenya. Okay. Nitwa Neri. Witwa Neri. Ufite akazina keza cyane. Murakoze. Nani se Neri? Uko nifuzaga ko twabonana tukaganira basi. Ibyo ngibyo twumva twazabishakira nyine time yabyo kuko nyine ubu ngubu buri wese afite ibyo arimo. Yes. Ariko umva uwo mwanya ndawukeneye pe kandi unyemerere uwumva. Urumva? Tuzahure tuganire kwa Benjamin nta kiguzi. Ibintu byose birahari. Uzaze rero ndifuza ko twahura. Wampa nimero kawe noneho kugira ngo nzaguhamagare kuri telefone ubundi tuzavugana. Sibyo Neri? Hari icyo bitwaye? Okay. Nta kibazo. Ariko wanje kwiyumvira ngaho mpa nimero zawe nta kibazo. Noneho njyewe nzaguhamagara ubundi tuvugane dusezerane aho twahurira. Sibyo? Kandi uri umukobwa mwiza ndabigushimiye. Murakoze cyane. Wagira ngo wariremye vraiment. Ngaho shyiramo akanimero kawe hano. Izina se si uryibuka rimwe? Ndaryibuka. Irindi naryo uzarimbwira niduhura. Siko bimeze. Kumva nyine kuba umenye rimwe nta kintu nyine bitwaye, sibyo? Okay. Sawa rero. Urakoze cyane, uri umukobwa mwiza cyane. Ariko mani kama ndashaka kukubaza, iyo uri kubona situation tubamo muri uru rugo ubona atari faute mani? Kuba faute ni faute, none se ko nta bundi buzima. Ninywera ibera kutize kandi nkaba ntarize, urumva hatari ikibazo nyine. Mani, ariko ibyo ngibyo ntabwo uriya mutipe yakagombye kubidukangisha. Ubundi bajya bavuga ngo uri kumva mani, iyo udakoresheje igihe ukiri mutoya cyo kigukoresha uri umusaza. Rero tugomba kubyaza igihe umusaruro kuko turi batoya, nta bintu byinshi mani. Okay, bisaba kwitonda. Urabona nka kashe ejo bundi urabona ko yakwise ivide umuntu turi mu kabari, kandi ziriya ni ingaruka mbi ku bantu b'abasore nkatwe. Mani hariya nta control twari dufite, ariko mani ibyo nta n'ikintu biba bivuze. Nese ntabwo twari twabishyura, uretse ko ziriya ninja nyine zari zitangiye kutuzanaho ibibazo. Okay, ibyo rero tugiye kubishakira ikibazo, ariko n'ubundi bisanzwe twinywera tumwe dukeya basi dutahe. Mani rega ikibazo cy'ibi bintu niyo dutashye twivire wenda muri ibyo ngibyo tukaza hano muri uru rugo, ubona ko ngaho rero sibyo nakubwiraga. Nese ubu ngubu aradushaka iki mani? Kuriya base wamufata nk'iki? Nahaguruka nakigenda rero ugasanga ari kuzana ibibazo ngo twaramunaniye ngo biki n'ibiki. Si ibyo se, ariko ubu tuzamutegurira akantu mu minsi. Kamana! What be? Kamana! Ase ubu ngubu ari kutubaza iki koko? Kubera ameze nk'umusazi, reka ntawamurenganya. Nk'umusazi gute ko ari umuntu mukuru ufite ubwenge arambaza iki? Bagiye kukubwira nyine ku byo dukora, hari ikindi yavuga se uriya? Mani reka twigendere. Uriya mutipe arandaburiza. Yo boy. Yo. Dore cya kigengo wabaye. Shipapa bimeze bite? Icyari hano kuzanira kandi gatebe. Cyakoze. Ibintu ni fresh kabisa. Icyari hano hasi njye Ariko nta n'ikibazo kanicarira. Hano ubundi amasuku tuba twayakoze. Wallahi. None se mwana. Ko mwabuze se mwana. Turahari kabisa. Wallahi ubundi duherukana kera ewana. Mano n'urusatsi bara ewana. Urabafite bobo wa danje wallahi. Cabyihorere kaka. Urusuna noneho ni fresh. Musaza none se sha. Nari bikapo nyine dore ngo bari gusimbura Bob Marley. Ese ibintu byava. Tera ikirenge mu cyacu njye. Kumaye nawe uradufite. Birenze wakira. Uri ku mawayiti hose. Po. Ubu no kuvuga ngo mba nkavuyemo. Sufata nyine wakureba yagira ngo nyine uri miseke igoroye. Ubundi ni gutya. Ni gutya ubundi. Ndakwiyana. Ariko mani reba za fote twakoze cyagiye turi mu kabari. Nakubeshye narinzi kuri muri gereza. Mani we n'ubizi wallahi. Uzi uriya mujama urambera buriya mani buriya naramuhereje. Iriya coach. Ewana. Ya coach mani. Aho uzi kuba twimereye neza kiwigi bya danje akaza mani azana ubugoryi nka buriya. Ahubwo buriya nuko namuhereje mani. Buriya ibibazo ibintu ari kumukorera buriya. Buriya se waramuhereje video wamukubise mani buriya. Ase mani dore uwo muntu agukuye hejuru gutya mani. Gusa urumva iyo byari kugenda gute. Ariko biriya bibaho rero buriya. Ariko nawe rero waje nabi. Urabona ukuntu waje n'ivide mu mutwe. Gusa se mani gusa. Ahubwo kereka none undi mukubite nko mu bwonko wenda we. Ubwo uri kubona ko ko hariya. Se mani wowe. Rw'hejuru gutya mani. Uzi ko hariya twari kujya muri gereza mukajyamo nanjye nkajyaho n'uyu akajyamo. Hasi gereza ni ibiki mani. Gereza ni ibiki mani. Ko nanjye n'akabare bari kumunyara muri gereza. Mbese couple yose twari turi kumwe, twese bari kutujyana kubera no mujama yakubise vide umuntu. Umva man, aho kubimbwa uri kumva uzahitemo kubimbwa. Umuntu yari adusagariye twari tutari kwirwanaho. Noneho byongeye ari n'umukobwa man, uzi ko hari ahantu ari ni kukisha man, hari ahantu byari kuza kubiraho. Oya namwe rero tujye tugira ahantu tugarukiye. Reka turacyari bato nanone nuko tumwe utuntu tukwiye kubaho. Reka ntabwo hari n'ubuzima muri gereza reka mujyemo nareba. Mereze yo bag yacu. Aho ubundi haba harimo inoza twe no gutinda. Ubundi reka nkwereke. Kurabitetse. Ni byiza. Sha nyine urakoze kuza, bari bakundangiye ko uri umukomisiyoneri. Yego. Ya w'amazu. Sha mfite nyine ikibazo aha ngaha. Ndashaka nyine gukodesha inzu yanjye. Yego. Reka nyine nyite iyanjye kuko nyine ngiye nyirimo. Ni byiza cyane. Yego. Nyiragiye mumaze nimba wambonera umuntu wayikodesha nyine ku kwezi. Kuko nyine abayibagamo baragiye kandi ngiye ndashaka kugenda. Ntabwo mfite impamvu nyine zatuma ntaguma aha ngaha. Wowe wivunika ndabimenyereye cyane. Okay, ntuvunike. Ndabimenyereye, bikozemo imyaka kandebe 8, urumva ko rero ndi umurambo. Ahubwo se tubikore dute? Okay. Imana ishimwe yuko unabimenyereye. Yego. Ya nimba ufite experience ndikumva igihe umazemo nyine nta n'iminsi ingahe yashira nyine turambonera umuntu uza kuyikodesha kuko mfite gahunda nyine yihutirwa. Ego. Ahubwo wowe ugereranyije nyine nk'umuntu ubimazemo igihe, urabona nyine urebye ngira ngo nyine agaciro kayo urakabona, urabona wenda bajya bampa ku kwezi. Ntugire ikibazo. Iyi nzu nayibonye ni nziza uko biri kose. Ahubwo se wogeranije urabona ushaka amanga. Njye rero ukuntu amafaranga nyine numva nshakamo ndumva wenda bajya bampa hagati ya 800 na miliyoni ku kwezi, ariko bakishyura amezi 5. Ariko mawuja ayo mafaranga akari menshi ngo 800. Erega buriya ni amezi 5 mana yanjye. Gusa mba nziranye n'abantu ariko sinzi icyo giciro niba koko cyaba ari hamwe. Okay. Nacyo wowe uzagende nyine ubwire abakiriya noneho bazajye baza twivuganire. Gusa usanze hari gahunda nari mfite nari maze kwitegura ngiye, kandi urumva ntabwo wasigara ngaho wenyine. So ndumva twazamukana tukagenda. Ntabwo wasiga rero n'ubundi. Ariko ubu ngubu ubitekerezo uko ndumva amafaranga ari menshi. Inzu yo nayibonye. Urumva nyine ugomba nyine gutanga igiciro kandi ntabwo nakwifuza nyine guherwa. Wowe ntugire ikibazo, abakiriya banjye ndabizeye, hari amaboga ariko ushaka ugabanye nyine. Mana ahubwo reka twe gutinda zana iyo mizigo tuhaze turebe. Imana arategura. Yo, mbega imyotsi kapo. Tunagira gutya no myotsi. Ubwo ni njyewe mba mbafite. Ndabeshya mana. Ya nibyo kabisa. Akana ahubwo. Umva uyu munsi turabongoka. Turanywa akana. Fu. Musa, aho ni ugutwika kinga. Ubu niba ntabwo ushyizemo izo ngizo tubanze turoringa akangaka, ariko ubundi reka mbanze ndebe ibintu man. Ni from China mwana. China. Fu. Wallahi. Sugo. Ariko uri kumva umuhumuro man uko. Kumana yanjye koko nk'ibiriya bintu kuko byose bicaye. Nta kazi mugira. Ariko mana yanjye koko nk'ibi bintu byose bicaye koko aha ngaha. Nta kazi mugira. Dore ngiki umusatsi akoze ubundi bitabyaro. Ariko ubundi mbaze mabaza. Ngenda njya gushaka amafaranga. Cyangwa ibibatunga. Mwicara aha ngaha kuva mu gitondo. Nta kazi mugira. Gusa n'ibyo uzajya guteka. Nzajya gukoropa. Gereye mbabwira ntabwo mwumva. Ibintu uvuga hano kumva nk'ibyo ari koko. Akundi wazashatse umukozi ubundi twe turi abakozi bawe. Jewe mbababwira. Papa yarabasigiye. Urumva? Urangiza mujye mumfasha akazi. Zanjye gushaka amafaranga nkaya nk'iki ngiki nacyo. Amukayitasi. Urumva? Kumvika. Nimba uretse ubundi wazashatse umugore. Umugore se wamuzana hano twebwe tutarashaka. Sonta ngo uzashaka. Mwese mumaze icyanga. Mwokujya muteka mugakoropa byose byanga mu rugo byose mukabikora. Ahubwo ubu tubaza iki? Washatse abakozi. Twebwe turi abakozi bawe. Jewe nta bakozi nzashaka igihe muri aha ngaha. Mutashaka abagore. Muracyari abana batoya mugomba kujya mukora akazi aha ngaha. Nta muzajya guteka muri aha ngaha. Nta muzajya gukoropa muri aha ngaha. Niba adashatse umukozi ashaka umugore. Akoreba nk'iki ngiki cyakaza imisatsi urumva. Nkawe ngubu ntushobora gukoropa aha ngaha, ntushobora kugenda ngo woze amasahane, haba imisatsi no kubikaga bimeze nk'ishyamba rya gishwati. Ese ubundi urambaza iki nkawe? Ngomba kukubaza nka mukuru wawe. Wenda urambaza nka mukuru wanjye se wowe urige? Njye ni mukuru wawe, ngomba kukurebera ubuzima bwawe. Ubundi uratubaza iki? Urukundo. Uratubaza. Ceceka aho ngaho. Kubita urushyi. Ase nk'uyu mujyi upfuye. Shiko, ubundi uyu nguyu ni uwahe? Uyu ni uwahe? Se nk'iri dage kweri, ayo umuntu umujyi mwamukuyeho kweri. Ariko ndashaka kukubaza ubundi uyu nguyu ni uwahe? Uyu nguyu ni uwahe? Ni wowe utuma abantu badakora? Ariko ubundi ibikapu ni ibiki birimo ubundi ibiki ugenda ubundi? Areba shanete, ubundi uzi icyo bita lore man. Umva nkubwire. Navuze ngo dusohoka hanze vuba, we nta nubwo nkuzi. Uyu mujyi kweri, ubundi iri dage. Yewe ndashaka yuko mukora akazi aha ngaha. Iyo kuvuga mwicaye ntabwo mbishaka njyewe. Ariko reka maze mbabaze ubundi. Uyu nguyu niwe ubashuka? Niwe ubashuka? Mwe mwagaraga kuguma mubyutsemo. Ntabwo mbishaka njyewe akabakunguka nyine n'umuhungu. Niwe ari ubashuka, ntabwo mbishaka njyewe. Ndashaka kuba abantu b'abagabo. Ase agakungu ubundi turimbwa. Nshaka kuba abantu b'abagabo, mukaba abantu b'abagabo bazi gukora, mukajya ejo muziteza imbere. Njye rero ndabona ibintu bitangiye kuba ibibazo. Rero reka nicomokere, turaza guhuza nyine tu. Si byo se? Umva mani, uretse kudutika mani, tuze tuguherekeze natwe. Umva babwire, muragiye?